Icyubahiro ni icyawe Mana, wowe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Icyubahiro ni icyawe Mana, wowe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Icyubahiro ni icyawe Mana, wowe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Icyubahiro ni icyawe Mana, wowe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Icyubahiro ni icyawe Mana, wowe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Icyubahiro ni icyawe Mana, wowe munyembaraga. Icyubahiro ni icyawe Mana, wowe utabara abakubaha. Icyubahiro ni icyawe Mana, wowe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Icyubahiro ni icyawe Mana, wowe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Tugushimiye ibyo wakoze, wowe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Ukwiriye amashimwe Mana, wowe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Abo watabaye ni bagushime, wowe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine. bihora biguhimbaza. Mfubyi wareze zigakura zigushime, wowe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Abo wubakiye ngo mwami bagushime, wowe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Abo wishyuriye amashuri bagushime, wowe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Babyeyi wakuye ku iseta bagushime, wowe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Cyubahiro ni icyawe, wowe utuye ahirengeye, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza, hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza. Mana we, turagushimiye, tugushimiye ineza yawe, tugushimiye imbabazi ugira, tugushimiye urukundo rwawe rutagira akagero, tugushimiye ko Imana ibana n'abantu bayo uko bukeye n'uko bwije, tugushimiye imirimo n'ibitangaza wadukoreye, yewe na bene data bazanyumva, turagushimiye. Uri Imana yo kubahwa, Imana yo kwizerwa, Imana yo kwiringirwa, Imana ikora ibikomeye bitarondoreka. Mana turagushimiye, turagushimiye iki gitondo, turagushimiye kuri Imana ihoza abantu barira, turagushimiye kuri Imana irera imfubyi zigakura, turagushimiye kuri Imana yishyurira abantu babuze ubwishyu, turagushimiye kuri Imana igaburira abantu bashonje ikambika abambaye ubusa, turagushimiye kuri Imana umutabazi, uri Imana umurinzi, uri Imana umurengezi w'ubugingo bw'abantu bakubaha. Mana turagushimiye, izina ryawe rihimbazwe. Tugushimiye ko ari wowe uturinda mu gicuku cy'ijoro tugasinzira tugakurwayo turi bazima. Hari abasinzira ntibongere gukanguka, imigambi yabo ikarangira ubwo, ariko njyewe na bene data dukangutse turi bazima, turavuze ngo icyubahiro ni icy'Imana yacu, nushimwe kandi nushyirwe hejuru. Twari turimo tugushimira ibyo wakoze byinshi, ntabwo twabirangiza. Mana we, abagabo nibagushime, abagore nibagushime, kuko wagiriye neza umukumbi wawe, ubwoko bwawe, tukaba tukiriho tugihumeka. Si uko intambara zashize, si uko ibibazo byarangiye, ahubwo ni imitima inyuzwe n'ubuntu bwawe. Turagushimiye, izina ryawe nirihimbazwe. Mana tugushimiye ko ari wowe watuzigamye, ari wowe waturinze iminsi yose yo kubaho kwacu duhereje inyuma. Ukuboko kwawe kwaraturamiye kandi ineza yawe yaradufubitse. Niyo mpamvu natwe duteruye tuvuga ngo icyubahiro ni icyawe, wowe utuye ahirengeye, wowe wihariye mu mbaraga n'ubushobozi, wowe wihariye mu gukomera, wowe Uwiteka turagushimiye, izina ryawe ririhimbazwe. Twarimo tugushimira Mana, none rero tugarutse imbere yawe, Tukweretse uyu munsi ndetse n'iminsi iri imbere mu kubaho kwacu. Turakwinginze ngo gutabara kwawe twabonye gukomeze kutubonekaho. Mana, turakwinginze ngo ni ukuri abana ibyifuzo bafite bitandukanye babone ubutabazi, babone uburengezi. Abumvira isengesho barwaye ubakize, ubakoreho. Abafite imitima ihagaze uyurure, abafite intambara n'ibigeragezo ubabere igisubizo, ababuze uwo kubarengera mu gihe nk'iki ubabere umurengezi. Mana, ababuze inzira babona zose zifunze, ndakwinginze iki gitondo ngo ucire inzira abantu bawe, wongere ukingure inzugi zikinze, uko wafunguriye Petero ukamusohora mu nzu y'imbohe arinzwe n'abasirikare benshi, abona ari mu gihe adashobora gukurwamo n'andi maboko, ukuboko kwe kwamusohoyeyo. Mana, ndakwinginze ngo umuntu wumvire isengesho afite icyifuzo gikomeye, afite umutima wihebye, abona hari ibidashoboka imbere ye, ndakwinginze Uwiteka ngo unyemerere ubishobore, unyemerere ukingurire abantu, unyemerere ucire abantu inzira, abarwaye bakire, ababuze ubwishyu babone ubwishyu, ababuze umurengezi ubabere umurengezi, babuze uwo kubwira ubatega amatwi kandi ubaha ibyiringiro, imitima yizera kuri Imana ihari ku bwabo. Izina rya Yesu Kristo, ab'ingo zabo ziri gusenyuka, wongere ubagaruke, wongere ububakire, ababuze urubyaro nubakingurire urugi babone umugisha wo gukikira no guheka, nabo bashima izina ryawe. Mana we, girira neza abantu bawe kubw'ibyifuzo bitandukanye, abafite ibyifuzo bamaranye imyaka myinshi babona babuze uwo kubatabara, abafite imanza babuze uburengezi n'ubutabazi. Mana, nugirire neza abantu bawe kubw'iri sengesho, ugirire neza abana bari ku mashuri, uhagarike umwuka w'uburwayi budafite impamvu, urinde abanyeshuri mu ngendo zabo, urinde Mwami abantu batandukanye mu ngendo bari bukore, ukuboko kwawe kwiza kubane n'abantu bawe. Kubw'isengesho dusenze uyu munsi, uhindura ibyanze guhinduka, kandi imitima y'abashaka Uwiteka yishime. Turagushima ibyatubayeho, turagushima ibyo wakoze, turavuze ngo icyubahiro ni cyawe Uwiteka, nuko tukuragije ibiri imbere muri byose ukomeze kutubera ibyiringiro kandi utubere inkomezi. Dusenze gutyo twizeye izina ryawe, mu izina rya Yesu Kristo, amen.